Hello everyone. So guys, kanizere ko mumeze neza cyane. Kanda subscribe, like, comment and share kuri social media zacu zose zigiye zitandukanye, harimo Instagram, Twitter, Facebook, YouTube ndetse n'izindi zose waba ukoresha muzo ndimo mwereka hano. Yes, akenshi twifuza kubaka platform zacu ku kigero kiri 100%, kiri ku 100%. Ntabwo akenshi tukaba tutazi aho zikomoka, sibyo? Aka kanya ibihugu bigiye bitandukanye byakoze icyo bita amarushanwa. Then si uko cya gihugu gifite abantu benshi, si uko cya gihugu gikora ibintu byinshi bitandukanye, ahubwo bagendeye nka YouTube ni urubuga rwo muri USA. USA, the United States America, muri Amerika, ni urubuga rwo muri Amerika. Then 90% nirwo rubuga rwifashishwa mu kugira ngo haboneke itumanaho, haba mu biganiro, haba mu kugaragaza, haba mu kubika amashusho, ndetse n'ubundi buryo ubwo ari bwo bwose bugufasha kugira ngo utabarwe cyangwa se ibyawe bimenyekane. Umuhanga umwe wo mu Budage yavuze ati: "Ariko ni iki cyatumye YouTube mu minsi 100 yonyine iba iri gukurikirwa na miliyari 1?" Undi aramubaza ati: "Se ni uruhe rubuga rwakubikiye ibyawe kugeza aho noneho ugeze n'aho winjiza?" Aramubwira ati: "Ntabwo." Aramubwira ati: "Menya ko kwishakamo udushya, icyo bita inspiration, kwihangamo udushya, kwibonamo ubumenyi, kwiyumva ko ushoboye, byose iyo ubiteranyije, ukabiteranya nk'ibintu bitanu, wowe ukabyishyiramo ubwawe, bituma ukora ikintu kiri hejuru cyane." Yes, ni Just rero muba muri kumwe.